Munsi ndi kumwe na tica wa moto, niwe ugiye gukora mu mwanya w'umupolisi, niwe uri bwarebe niba ndi kwangaja neza, niba ndi kwibuka gutwikira, niba ndi kwibuka gushyiramo ikinyoteri, niba vitensi nazipanguye neza, niwe uri bwampagarike akanansaba gukuramo vitensi, nkamanika amaboko nkagaragaza ko nta vitensi irimo kandi moto igasigara yaka. Niwe uri bwabindebera akambwira niba natsinze cyangwa naba natsinzwe, akanadusobanurira ibyo umuntu yakora kugira ngo abe yatsinze n'ibyo umuntu yakora akaba yatsinze. Twarebeye hamwe uburyo bakora demarage, ubu twongera turebera hamwe uburyo bakora amakona. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bakora sirikirasiyo ya moto. Kanya uhita utsindwa, kigomba kuvuga rimwe kabiri gatatu, ugihindukira ugahita ugikuramo ugategereza. Ubwo baguhagaritse wibagiwe gukuramo ikinyoteri waba watsinzwe, uba watsinzwe, cyangwa ukakirenza ku rundi ruhande nabwo kikarengaho kikajya ku rundi ruhande nabwo uba watsinzwe. Sirikirasiyo yawe wangajaga vitensi udatwikira ruviye. Natsinzwe? Watsinzwe. Natsinzwe? Yego. Yego. Natsinzwe n'iki? Watsinzwe no kwangaja vitensi udatwikira iyo ruviye. Kubona ko ikinyabiziga cyawe cyazimye, bagusabye gukuramo vitensi, bagusabye guhagarara, uhagarara nta vitensi ukuyemo. N'indi ya kabiri. Hano iyo umuntu akata agomba kuba gukata afite ebyiri agahita akuraho imwe. Yego, ugasigara muri vitensi ya mbere. Niyo mpamvu ikinyabiziga cyawe kizimye. Ubwo iyo nari gusigaranamo kugira ngo nkomeze nigire imbere nasigaranyemo ebyiri. Yego. Nkuyeho imwe kugira ngo manike amaboko ihite izima. Ihite kuzima. Ako kanya ubutsinzwe. Iyo turi muri sirikirasiyo y'ikizami, ubwo ushyiramo vitensi ugakuramo ikirenge ugatwikira. Iyo wagiye ushiramo vitensi, nagendaga ubwo ushyiramo gutyo ukongera vitensi ntabwo byemewe. Ntabwo biba byemewe, uba watsinzwe. Ubwo bisaba ngo niba ushyizemo vitensi uhita ugarura hejuru ikirenge. Yego, utwikire iyo ruviye. Cyangwa se ubwo ugiye ushyiramo vitensi gutya gusa waba watsinzwe. Kanya ubutsindwa. Sirikirasiyo muri rusange mbonye ari ikizami gikomera, gifite amakosa menshi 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 utanabasha kujera, bisaba kuba warize cyane moto. Ngira ngo ahubwo tusobanuriye muri makeya ikizami cya sirikirasiyo kuri moto, mbwira ibintu nyine umuntu yakora akaba atsinze, ibyo bintu akaba nta kosa ari birimo, guhera utangiye sirikirasiyo kugera uyisoje. Umupolisi akubwira ati dutangire sirikirasiyo, ikintu cya mbere ugomba kumenya ni uko ugomba kumenya ko uba wambaye kasike neza. Yego. N'uyu mushumi wacu witwa dukunda kwita sentere nawe ukaba ufunze. Yego. Ukamenya ko ikinyabiziga cyawe stade yawe izamuye. Stade gutya, ubwo muri make kuyizamura no ikaba izamuye iri hejuru. Yego. Yego. Kugira ati dutangire ikizami. Hari uduce twinshi bakunda gukoresha vitensi 5, hari n'ahandi bakoresha 4. Mu kugenda gutya kwa kugenda. Yego. Ubwo rero ukora sirikirasiyo bitewe na vitensi babasabye gukoresha. Iyo bagusabye enye ushyiramo enye, wagera kuri korosi ugakuramo imwe. Iyo bagusabye enye ushyiramo enye, wagera aho ugomba gukatira ugakuramo imwe, ugasigarana eshatu. N'ikinyoteri cyawe neza ukagikuramo ugasigarana eshatu, ubwo ukamanuka muri eshatu, ukamanukira muri gatatu. Yego. Ugashyiramo ikinyoteri, waba uri gutambika ugaruka. Yego, ukongeramo ya yindi imwe, ukongeramo imwe zikongera zikaba enye. Wagera ku ikorosi usatira umupolisi ugahagarike. Wenda kwegera ku ikorosi ugakuramo vitensi ebyiri. Ni itegeko ko ugomba kuzamuka muri runo ruhande ugana aho umupolisi ari, uri muri vitensi ya kabiri. Iyo aguhagaritse bwa mbere ugomba gukuramo vitensi imwe ugahagarara. Ukajya uhagarara muri imwe kugira ngo nuwongera guhaguruka uhaguruke muri imwe n'ubundi. Ubwo iyo udakuyemo ya vitensi ya kabiri akabibona ako kanya ubutsinzwe. Nta cyagiye ushaka gukuramo vitensi wamanika amaboko moto igahita izima. Ubwo haba hasigayemo vitensi. Ubwo ubutsinzwe sirikirasiyo. Yego. Okay. Ubwo kuri vitensi 5 ugomba gushiramo vitensi 5 neza. Ugakuramo vitensi ebyiri mbere yo kumanuka, ubwo hagasigara eshatu. Hagasigara eshatu mu ruhande rwo hepfo, za vitensi wakuyemo kongera ukazisubizamo. Ugasubizamo ebyiri zikongera zikaba eshanu. Ebyiri, yego. Mbere yo kujya kwikona uzamukiraho ugomba gukuramo vitensi. Kuri rino korosi umuntu akatira ahasanga umupolisi uri bwamuhagarike, ubwo za eshanu aba akizifite zose. Ubwo oya. Nimba wongeyemo vitensi ebyiri zikuzura eshanu, ubwo mbere yo kujya kuri rya kona ugomba gukuramo noneho vitensi eshatu, Kugira ngo uzamuke hahandi n'ubundi ufite ebyiri nk'uko irya tegeko ribigena. Yaguhagarika ku nshuro mbere ugiye gukandagira hasi ugakuramo imwe, ugakuramo vitensi imwe ukabona guhagarara, kugira ngo nuza kongera kuguhamagara uhaguruke muri ya yindi imwe uri bwaze gukuramo ugasigara nta yindi irimo mu gihe agusabye kumanika amaboko. Yego, ibyo ngibyo mu gihe agusabye kumanika amaboko wibeshye mu mibare ya vitensi ukaba ufite ebyiri, wayamanika igahita yigira imbere ikazima, ubwo butsinzwe. Yego, butsinzwe. Ikinyabiziga ntabwo kiba cyemerewe kuzima mu gihe uri muri circulation. Yego. Tugiye gutangira circulation ya moto. Circulation ya moto mu kugenda ukoresha vitensi 5, wajya kugera aho ukatira mu ikorosi ugakuraho ebyiri ugasigarana 3, ukamanukana 3, wagera nanone ahatambika wari ufite 3 ukongeraho 2, baguhagarika ugakuraho 3 ugasigarana 2, ugahita ukuraho ya yindi imwe ugasigaranamo imwe, baguhagarika finale ugahita umanika amaboko, ya vitensi ya nyuma wayikuyemo. Ikizami cya circulation kikaba kirangiye, ukaba umenya ko ugitsinze cyangwa ugitsinzwe bitewe n'uko wahagaze. Reka dutangire circulation. Vitensi ya mbere ugahita utwikira, uhaguruka, shyiramo 2, kongera ugatwikira, shyiramo 3, kongera ugatwikira, 4, shyiramo na 5, ugakuraho za zindi 2, ugashyiramo ikinyoteri, ukuramo ikinyoteri, ukongera ukazisubizamo. Ubu hano nari manukiye muri 3, ukihuta cyane ugasubizaho 4, ugatwikira, ushyiraho 5, ugatwikira, ugakuraho vitensi 3 na cya kinyoteri ukagikuraho. Aha ngaha ukaba utsinze ikizami cya circulation ya moto. Atsinzwe n'iki se kandi? Ebe ikinyoteri cyawe nawe. Aho ngaho uba watsinzwe. Aba natsinzwe n'iki? Iyo duhagaze tugomba guhagarara neza tudakuba ikirenge. Ubwo nabatsinzwe no guhagarara inshuro ebyiri. Yego. Ubwo bisaba ngo niba uhagurutse uhita ukandagira hasi akaguru kwimura ikirenge. Usanze kasigaye inyuma. Usanze kasigaye inyuma naho uba watsinzwe. Ubwo bisaba ngo uze ukandagiye uringanije ikirenge na roviye. Yego. Waba watsinzwe. Iyo tugeze hano tugomba gukurikirana ibimenyetso umuyobozi yaguhaye. Aba natsinzwe n'iki? Gukuramo vitensi ukamanika, wowe uhita wiyizira imbere. Ubwo iyo bazamuye ukora iki? Iyo bazamuye ikiganza nawe ugomba gukuramo iyo vitensi, nawe ukagira ute? Ukuramo vitensi, bakandagira feri inyuma, ukamanika amaboko. Yego. None ubwo njyewe nahise nkomeza nzi imbere mpita nkandagiza n'amaguru abiri. Yego. Ubwo aho mu kizami cya circulation baba batsinzwe. Ikizami cya circulation rwose butsinzwe. Katsubiremo. Ibintu byatuma umuntu atsinda nabyumvishe, niba ari vitensi 5 bagusabye ni ugukoresha 5 mu gutambika, wagera hari ugakuraho 2 ugasigarana 3, ugakatira muri 3 washyizemo ikinyoteri, watambika uri kugaruka ugasubizaho za zindi 2 zikaba 5, wakata hano usanga umupolisi ugakuraho 3 ugasigarana 2, yaguhagarika ku nshuro ya mbere ugasigaranamo vitensi imwe. Ugakuramo vitensi imwe ugasigara. Ukajya wigira imbere muri vitensi ya mbere, yaguhagarika agusabye gukuramo vitensi ukamanika, gusa gukuraho ya yindi imwe yari isigaye, moto igasigara nta vitensi n'imwe ifite, ugakandagira feri yo ku kirenge ukamanika amaboko. Ubwo muri cya gihe ukandagiye feri nk'urugero ukandagiye feri ntufate feri y'inyuma igatangira gutemba isubira inyuma, ko ntabwo wafashe feri nyine. Hari ukuntu ushobora gukuramo vitensi akaba nta n'imwe isigayemo, ariko feri y'inyuma utayifashe moto ikagenda itemba isubira inyuma. Iyo uri kugenda wimura ikirenge cyawe ubwo uba watsinze. Aho wahagaze ntabwo wemerewe kuhakura ikirenge. Yego. Okay. Ubwo ibintu byatuma umuntu atsinda circulation ubusobanuro ndumva buhagije, ahubwo amakosa umuntu ashobora gukora agatsindwa circulation ya moto ni nkayahe? Nabonye ari menshi. Ni amakosa menshi duhereye kuyo twabonye nko kugenda tudatwikiye, yego, gushyiramo vitensi ntugarure ntutwikire, yego, kurenza ibinyoteri, kuba washyiramo icya hano cyo gukata wajya kugikuramo kikarenga kikagaruka ku rundi ruhande, yego, nabwo batsinzwe, cyangwa se ukagishiramo ukibagirwa kugikuramo ukahagarara kikirimo ku buryo hahandi akaba yongera kuguhamagara kikaba kikivuga, yego, yego, aho ba watsinzwe. Ubwo irindi kosa nuko yaguhamagara yaguhagarika ikinege cyawe cy'iburyo akaba icyo gikandagira hasi, ugakandagira umeze guke, yego, kandi ugomba kuba ufashe feri ugakandagira kugira ngo uze kongera kubona uko uhaguruka, yego. Okay. Ikindi cya kabiri cyongeraho kuba yakubwiye ati kuramo vitensi umanike, ugakuramo ya vitensi, ikirenge cy'iburyo nacyo kikiri hasi ukamanika amaboko ibirenge byombi biri hasi, naryo ni ikosa ryahita rigukura mu kizami. Kubagira gutyo ukamanika amaboko nabyo ni ikosa. Ni ikosa. Ubwo bisaba ngo ube ufashe feri kugira ngo idasubira inyuma, ubwo naho wakandagiye itari bwimuri ikirenge kugira ngo numanika amaboko moto itabuje kandi igasigara yaka kugira ngo ubone uko akwemera kujya ku makona. Yego rwose. Murakoze cyane teacher. Kuvuga murera bisaba ibiceri bro. Ibiceri by'ikise komande kumuha amanota ngewe. Ivana navemo. Kana kamera nabitse. Akoresha kana. Burekeye nkubwire. Ikibazo byose arabizi. Mbuze ibyo mvuga. Ngaho banze ubone ikona rya nyuma patron. Aho ngaho kabisa. Si waribonye? Ikona rya nyuma ribonye? Oya nta kibazo, niba hari birenze ntabwo uri bukomeze kujya inyuma. Ahubwo niba rirenzeho kugira ngo ukomeze kujya inyuma ahubwo wajya imbere, sibyo? Yego rura amapine. Ngwera muri televiziyo ya ruguru. Uri kubona ikona? Ku murongo wa ruguru. Ikona rya nyuma uri kuribona? Oya televiziyo yihoreye wikoraho. Ubwo se kuba ubyishe? Ngaho gora amapine tugende inyuma. Tugura amapine. Kaje. Urebe ku rutugu rwawe rebe teganye n'iri kona rya kabiri, sibyo? Byateganye. Sawa, hakurikiye iki? Kuvuza ihoni, urabanza ukavuza ihoni, ibyo ngibyo ukabikora ari uko bakubwiye icyo ukora, sibyo? Urabanza ukavuza ihoni, bakubwira gusohoka ukaba ari bwo ukoramo double, ugashyiramo vitesse ya mbere ugasohokera ibumoso, sibyo? Yo! Inde! Aha, ngaho dusohoke. Sawa, ngaho dusohokere hariya twongere dukora kandi. Hari ibumoso turarenga uriya muhanda wa mbere, sibyo? Dusohokere mu gisate cyo hirya cy'iburyo. Igisate cya mbere dore ni iki ngiki. Turarenga iki gisate, sibyo? Amapine y'imbere ntakandakira muri uno murongo ucagaguye. Turahita dukata yose ku buryo tutari bugonge uriya murongo w'iryo urombereje. Wabyumvishe? Aha ngaho kata hakiri kare. Subiza hirya ho gake. Ngaho kata yose ugaruke hano ukora kandi. Kata yose hano. Banze se nk'ujya inyuma ho gake.